Mbanje kubasuhuza, njye muri kumva kuri mikoro nitwa Gadi Dusengimana, ikiganiro ni amateka y'ahantu, ibintu ndetse n'ibyamamare bitandukanye byo mu isi. Uyu munsi tugiye kureba ku mpinduka zikomeye ziri guterwa n'urubyiruko rw'ubu. Mu ndirimbo Injurugutu ya Danny Vumbi hari aho yateruye ati nta gihoraho nk'impinduka. Yashakaga kwerekana ko uburyo bw'imyambarire y'ubu butandukanye n'iya kera ndetse hari n'aho avuga ko nta mukobwa wo muri iki gihe ucyambara mugondo. Ururimi kavukire rukoreshwa mu Rwanda rwitwa Ikinyarwanda. Izi mpinduka ntiziri mu myambarire gusa kuko ubu ushobora kunyura ku bantu baganira cyane cyane urubyiruko, nturabukwe icyo bari kuvuga, ukamera nk'umuntu uri kumva urundi rurimi rw'amahanga kandi bari kuvuga Ikinyarwanda. Urugero, ko numva urigati waretse iryo shaza ugashyiramo imiyaga maze ukanzunga inyama ko waba undemeye. Mu gihe bashaka kuvuga ngo ko numva ufite amagambo menshi waretse ishyari ukampa inote ya 5 ko waba umfashije. Ni imvugo zigenda zaduka biturutse ku byamamare cyangwa se mu rubyiruko rutuye mu gace runaka. Bimaze gufata indi ntera ndetse abenshi mu rubyiruko basa nkaho bibagiwe Ikinyarwanda gisanzwe gikoreshwa. Hakusanyijwe zimwe mu mvugo zikoreshwa cyane mu rubyiruko, gusa hari n'izindi nyinshi tutashyize muri iyi nkuru bitewe n'uko ibisobanuro byabyo bisa naho bisebetse. Dore amwe muri ayo magambo. Guciringa. Iri ni ijambo rimwe mu magambo akoreshwa cyane n'urubyiruko, umuntu ashaka kuvuga gusangira n'inshuti ze. Urugero, umuntu ashobora kubwira undi ati wazanye ibyo byana muri kumwe home tugaciringa bro. Hano ibyana bavuga ni abakobwa, home abavuga ni mu rugo, bro ni muvandimwe. Gukora umuti ni ijambo rikoreshwa cyane iyo hari umuntu wagukoreye ibintu byiza akagufasha mu gihe wari ugeramiwe n'ubukene. Urugero, wankoreye umuti nta kintu ndiho mu mufuka. Gutanga mapu ni ijambo rikoreshwa abantu bashaka gusobanura ko bafitanye gahunda cyangwa se ko baza kuyihana. Urugero, wampaye mapu ko mbona njye byarabuye nkaza iwawe tugatwika. Hano mapu bavuga ni gahunda, kuba byarabuye ni ukuba byanze, gutwika ni ukwishima. Kurya show. Iri jambo ryatangiye kumenyekana no gukoreshwa umwaka ushize, ryamenyekanye cyane mu rubyiruko biturutse ku ndirimbo yitwa Turye Show ya DJ Marnaud yashyize hanze afatanije na Marayika. DJ Marnaud. Gusa na mbere iyi ndirimbo itarajya hanze byari bizwi ko DJ Marnaud yakoreshaga Wa mutipe ugura aduhaye ligne none tunyure ku ma green kampite nkubita mu jean twinjire bien. Gusa na mbere iyi ndirimbo itarajya hanze ryari rizwi cyane ko DJ Marnaud yakundaga kuyikoresha mu bitaramo bitandukanye cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga. Kurya show muri make, icyo gihe abenshi barikoreshaga bashaka kuvuga ko bagiye kwishimisha mu tubyiniro cyangwa mu bitaramo. Kugigira cyangwa se kugigiza. Iri naryo ni rimwe mu magambo ari gukoreshwa cyane n'urubyiruko muri iki gihe, rishatse kuvuga gukorana umuhate cyangwa se gushishikarira ikintu runaka. Rishobora nanone gukoreshwa umuntu ashaka kumvikanisha ko yahatirije undi ikintu runaka, akaba yavuga ati nagigije kanaka kugeza bigenze gutya. Ubu mu Rwanda hari ibinyagihumbi by'amagambo aharawe n'urubyiruko nk'andi arimo urunigi cyangwa inyama risobanura inote ya 5, ishaza risobanura ishyari, igati risobanura utugambo twinshi, gukebera cyangwa gukuzaho no kubunuza bivuze gushwishuriza umuntu runaka. Gushyiramo imiyaga bivuze korohereza umuntu. Gushyiramo imiyaga bivuze korohereza umuntu, gucemba bivuze gusambana. Gushyiramo imiyaga bivuze korohereza umuntu, kwinyensebura cyangwa gucemba bivuze gusambana, kwifunga icyangwe cyangwa drip bivuga kwifunga icyangwe cyangwa drip bivuga kwambara neza, cyaze bivuze cyakoze, kuremera bivuze gufasha ndetse n'andi menshi. Ikibazo buri umwe muri twe yakwibaza, ibi biraganisha kuki? Ese ntituzisanga ururimi nyarwanda ari rw'Ikinyarwanda rwarazimye? Ubu nanjye navuga ngo mudutemo subscribe, ubwo icyo nshatse kuvuga namwe muracyumva. Naha dusubike ikiganiro cyacu, reka tuzabane no mu kiganiro cy'ubutaha. Njye twari kumwe nitwa Gadi Dusenga Imana, ndabashimiye.